Iyo uri gukundana n'umukobwa hari igihe wibaza ibibazo byinshi cyane uti ese yaba anyiyumvamo nk'uko njyewe ndimo ndamwiyumvamo. Uricara ukibaza ibintu byinshi cyane. Naguteguriye ibibazo 10 gusa, ikibazo cya 7 kugeza ku cya 10 ni ibibazo muri makeya biragufasha guhita umenya 100% yuko uyu mukobwa muri kumwe nawe 5/5. Ibi bibazo wabibaza umukobwa mukundana byagufasha kumenya uko umubano wanyu uhagaze. Kandi ibi bibazo mu byukuri biraza kugufasha kumenya icyo ukwiye guhindura mu buryo mubanyimo wowe n'uwo mukobwa. Ikindi ibi bibazo biragufasha kumenya icyo urimo gukora neza ndetse n'icyo wahindura mu bihe bizaza. Ikirusha byose uraza kumenya ikiri ku mutima w'uyu mukobwa, ikintu kimushimisha cyane muri uwo mubano wanyu. Alright, so ikibazo cya mbere aha ngaha ntagutsindiye. Urabizi yuko mbere yuko wegera uyu mukobwa hari ikintu ugomba kwishyiraho, hari ikintu wishyiraho muri wowe uzi neza yuko kimukurura. Iki kintu nta kindi ni parfait, sibyo? Ushobora kuba ufite za parfait zitandukanye hirya no hino, ariko hari umubavu umwe ushobora kuba ukoresha uyu mukobwa niba ubona ahora akwizinzeho cyane. Ashobora kuba ari we akunda cyane, akunda uwo mubavu cyangwa iyo parfait. So ni byiza yuko wamubaza uti ese mu ma parfait yose nisiga nihe parfait wumva unezerewe cyane. Ikibazo cyiza cyane cyo kubaza kugira ngo ubutaha hari zimwe na zimwe udashobora kwisiga kuko muri make yahari ntago zimushimisha. So koresha iyo ngiyo yaguhaye. Reka mbahe story imwe mu byerekeranye n'iyi parfait. Hari umusore umwe wahuye n'umukobwa bahurira muri bisi yambaye parfait akunda. Epi uyu mukobwa iyi parfait muri makeya imugwa nabi, iramuhumurira nabi, ntago yayikunze habe na gatoya. Kandi iyo parfait yari ifite icyo imaze cyane kuri uwo musore. Yarayikundaga cyane, yarayishimiraga cyane, yumvaga ko ayisize kabisa, akumva yuko ahagaze neza, you know. Ariko umukobwa ntago yigeze ayishimira. So nibyo bintu byiza byo ko wabaza ikibazo kugira ngo ubashe kumenya niyihe imunyura. Okay, noneho umukobwa yaragiye asaba Imana ati Imana niba ubona yuko uyu musore muri makeya ari uwanjye, mpa ikimenyetso yuko umunsi umwe yakongera kumpamagara tukajya kuri date, noneho sinsange yasize ya parfait. Muri makeya umusore yavuye ku kazi yirukanka yibagirwa parfait mu rugo kubera yuko yarafite amasaha makeya kugira ngo ataza gukererwa kuri iyo date. So aragenda, iyo date yari iya nyuma kuko umukobwa yari yavuze ati naza ayisize Mana ndabizi yuko iki nicyo kimenyetso cya nyuma kinyereka yuko atari uwanjye. Umusore rero Imana ibijyamo irabikora neza, ava mu kazi yihuta yambaye neza ahita ajya kuri date n'umukobwa aza atisize ya parfait yagwaga nabi umukobwa. So umukobwa rero ahita anamugirira aho ngaho ati iki ni ikimenyetso gikomeye cyane kuba uje kandi utambaye utisize parfait. Muri makeya ntago nayishimiraga. Umusore aratungurwa aravuga ati really, wari kubimbyira mbere yuko ugumya kuba ubangamirwa n'uburyo itaguhumuriraga. So yeah, story ngufiya niko byagenze. Iyo couple yaje gukundana n'iyo parfait barayireka, ntago yongeye gukoreshwa. So icyo rero ni ikibazo cya mbere cyiza ukwiye kubaza umukobwa mukundana uti niyihe parfait nisiga ikakugwa neza. So muri make yashobora kuba ari na deodorant niba udafite na parfait cyangwa se ari amavuta wisiga. Ni byiza yuko ubaza ikibazo nk'icyo ngicyo kugira ngo muri make ubashe kubona feedback nziza cyane. Ikibazo ahangaha cya kabiri wamubaza uti ese utekereza ko ndi serie cyangwa se ngira blague cyangwa se ndi, you know, ndi hagati muri ibyo ngibyo byombi, sibyo? Aha ni byiza yuko utinyuka ukabaza ikibazo nk'iki ngiki kuko ku mukobwa birashoboka yuko uburyo wigaragaza rimwe na rimwe bishobora kuba
bimubangamira. Hari abantu babaseriye cyane bagaceceka bakabashayi, you know, cyangwa se bagashabuka cyane, nabyo bikaba too much. So ni byiza yuko umubaza icyo kibazo, kuko ahanga urashaka kugira ngo umenye uko atekereza. Yes, icyo ni ikibazo rero cya kabiri kiza cyane ushobora kumubaza. Ikibazo cya gatatu ahanga wavuga uti, niki ukunda cyane mu bintu bindanga? Se n'ubuye buryo ngaragara wumva yuko bugushimishije, you know, bitewe n'imyifatire yanjye, you know. Ashaka kuba yakurondora akakubwira ati, you know, uburyo useka cyangwa se uburyo witwararika, you know. Singewe ndavuga icyo gisubizo, ariko numubaza iki kibazo ndabizi yuko araza kuguhereza igisubizo muri make yakiraza kukunyura cyane, kuko yaricaye yafashe umwanya uhagije kugira ngo akwigeho abone yuko hari kalite cyangwa se imyifatire yawe muri make yamunyuze. So uraza kubimenya uyu mugoroba cyangwa se iki gitondo, ugumye ubaze gusa ibi bibazo. Ikibazo cya kane ahangaha wamubaza uti, ese haba hari imyifatire yanjye ikubangamira? You know, ni byiza yuko ubaza iki kibazo, kubera yuko hari ibintu byinshi dushobora kuba twakora ariko ntitumenye yuko bishobora kuba byabangamira bagenzi bacu. Rimwe na rimwe ugasanga yuko akenshi barabibika ku munota wa nyuma, kuko mutabiganiriyeho, utabajije ikibazo nk'iki ngiki, ukabona yuko nicyo kije ku ndunduro cyangwa se kuzana ibibazo, akatangira kuvuga ati, oh, urugero unywa inzoga nyinshi ntago mbyishimiye, cyangwa se utaha nijoro ntago mbyishimiye. So ni byiza yuko ubaza iki kibazo hakiri kare, ibintu bitari byafata intera. Yes, ikibazo ahangaha cya gatanu wamubaza uti, kubajije uwo ndiwe mu magambo makeya, wambwira ko ndi muntu ki? Nibura mpereza ibintu bitatu bishobora kuba utekereza kuri njyewe. So umukobwa azicara ahangaha muri makeya akurondore, akubwire uko akubona, you know. Ibi nabyo ntago nabivugaho, ndabizi yuko niwe ufite ibisubizo nyakuri kandi niwe utegereje kugira ngo ubyumve. So ni byiza yuko iki kibazo ucyandika, ufata ikaramu n'urupapuro, ibi bintu byose ndi kuguhereza uze kubyandika kugira ngo bigufashe gukomezanya n'uwo mukobwa wawe. Ikibazo ahangaha cya gatandatu wamubaza uti, wumva utekanye cyangwa se utuje iyo uri kumwe nanjye? Yes guys, iki ni ikintu cyiza cyane, kuko kiragufasha cyane kumenya uti, ese uyu muntu tuba turi kumwe nawe mu by'ukuri anyisanzuyeho? Uyu muntu tuba turi kumwe nawe mu by'ukuri yaba yumva yuko atuje iyo ndi kumwe nawe? So ni ikibazo cyiza nacyo wamubaza kugira ngo wumve uburyo yiyumva iyo muri kumwe nawe. Ikibazo cya karindwi ahangaha wamubaza uti, niki ngukorera ukumva uranyuzwe? Yes, iki ni ikibazo cyiza buri mukobwa wese aho ava akagera yumva yuko yabazwa mu mubano. Yes, iyo umubajije iki kibazo muri makeya azahera, you know, ku nshuro ya mbere cyangwa se, you know, ku ntangiriro akikubona, icyamushimishije cyangwa se ikintu umukorera akumva yuko, you know, ari mu yindi si ahari ntashobora gusobanura kano kanya, urabizi araza kuguhereza wenyine ibisubizo. Njyewe ntacyo namenya kuko ntago ndi uwo mukobwa, araza kuguha ayo mabanga yose uburyo yiyumva. Okay, reka tugiye ku kibazo ahangaha icya munani wamubaza uti, ndabizi ko umaje kumenya neza niki nkunda cyangwa se niki nanga, niki unziho kinsha intege vuba na bwangu, cyangwa se weakness yanjye ni iyihe ushobora kuba unziho? Iki ni ikibazo cyiza nacyo kugira ngo turebe niba azi kote positif na kote negatif mu bintu ibyo ari byo byose ashobora kuba abona kuri wowe, icyo abona yuko kiguca intege, icyo abona yuko ukora neza, you know. Ni byiza yuko nabyo abikubwira kugira ngo umenye uti, wow,
ese ni hariya mbona ibintu byose bipfira ni iki nakosora kugira ngo you know mbe ku rwego rwiza so icyo rero nacyo ni kibazo kiza cyane wamubaza kuko ni umuntu muri kumwe nawe ni umuntu mwatangiranye nawe urugendo ni umuntu ufitiye gahunda uzi neza yuko afitire iri kuza ibintu bizaba bimeze neza cyane so yakubyiye weakness zawe cyangwa se akakubyira aho ufite imbaraga nabyo ni byiza cyane kugira ngo ubimenye ese waba urimo urakunda iyi video ndimo ndabagezaho niba uyikunze nyandikira ijambo yego aho hasi kugira ngo menye yuko yakunyuze ikindi niba ukeneye izindi video nk'izi ngizi nabwo nyandikira ijambo yego kugira ngo nzabashe kubashakira izindi video nk'izi ngizi yes ikibazo ahangaha cyakenda wamubaza uti niki nkundira cyane you know umukobwa azicara ahangaha nabwo akubwire impamvu ki atari mu mubano hamwe na kanaka cyangwa se na kanaka ntabwo azakubwira amazina yabo ariko azakubwira impamvu ki atabanye na bari abantu akaba ari wowe nyine yahisemo sibyo aratangira kubwira ati ndi kumwe nawe kubera ibi nibi nibi ngukunda kubera ibi nibi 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 guys niki cyagushimisha kurusha ikindi kuruta kumva yuko uyu mukobwa yagukundiye ibi nibi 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 ukamenya icyo kintu cyatumye muri makeya aza mu rukundo hamwe nawe ndakeka biri special cyane yes so ikibazo cya 10 ahangaha wamubaza uti ese nujuje icyo umutima wawe wifuza icyo wicaye ugatekereza uti umukunzi wanjye azaba ameze atya natya natya ese naba nujuje icyo kintu yes iki ni ikibazo cyiza nabwo aho umenya neza aho uhagaze mu rukundo hagati yawe n'uwo mukobwa iyo umukobwa gusubije iki kibazo ni ukuvuga yuko muri makeya urabyujuje niyo mpamvu uri kumwe mu rukundo nawe niyo mpamvu agukunda niyo mpamvu akubiruhande kuko umutima we nuwawe bishobora kuba byarahuye ijana ku ijana so ntiwibagirwe rero kumubaza iki kibazo cya 10 niba wujuje icyo we akeneye mu rukundo cyangwa se icyo yahoraga yifuza yuko yabona ku musore bashobora kuba bakundana icyo rero ni ikibazo cyiza cyane yes so ni ibibazo 10 rero narimba afite uyu munsi muri makeya goal yabyo nuko umenya uko uhagaze mu mubano hamwe n'uwo mukobwa ikindi ukamenya icyo wahindura cyangwa se icyo wakongeramo kugira ngo umubano wanyu urusheho kuba sweet cyane ya nizere yuko biragufasha wowe musore kandi niba ukunze iyi video wifuza n'izindi wibuke ukore share ukore like kugira ngo muri makeya bifashe abaraza kuhita babona iyi video ndabakunda rero turi kumwe naho ubutaha imana ibakomeze cyane aho muri hose cha cha bye bye